Yes ku bakunzi ba Ruhago Sport Nyarwanda n'imyidagaduro muri rusange, ubu akanyamuneza ni kose kubera ko abanyamakuru bari bamaze iminsi bafunzwe cyangwa se bari mu maboko atari yabo, baba bamaze gusohoka. Inkuru nziza tugeraho nuko ubutabera bwa gisirikare bwari bwarabataye muri yombi kugira ngo bagire ibyo basobanura ku byo baregwaga, bwaba bwamaze noneho kubaha uburenganzira bwo kuburana bataha. Ibi bikaba byakozwe kuri uyu munsi tariki 26 ubwo barimo basomerwa, maze mu rukiko aho bari baregwaga byibuza bagera ku bantu 19, abagera kuri 11 rero bakaba bafunguwe by'agateganyo. 11 bafunguwe by'agateganyo rero harimo n'abanyamakuru tumenyereye barimo Rugajuriga, Nishimwe Rika n'abandi benshi cyane barimo Anta Biganiro, Jangwan n'abandi baregwaga muri uru rukiko cyangwa se muri iki kirego, ariko harimo nabo tutigeze tumenya uko byagenze rero kugira ngo barekurwe basubire mu buzima busanzwe ariko bajye bitaba urukiko. Nibyo tugiye kuganiraho hano. Wowe wibuke gukora subscribe, ukore share, ukore na comment kugira ngo tubane muri kiganiro cyacu turebera hamwe uko byagenze. Mu minsi yashize rero bari bagiye kuburana aho bitabye urukiko, buri wese asobanura ku byo aregwa, mu gihe baregwaga icyaha cyo kugira uruhare mu inyerezwa ry'umutungo cyangwa se ry'imari ya APR FC, ariko biturutse ku mafaranga none ya Minadef kuko niyo isanzwe itera inkunga ikipe ya APR. Aba rero baregwaga ko amatike y'indege yabajyanye kureba match cyangwa se kureba umupira APR yakinnyemo na Pyramide mu gihugu cya Misiri. Aya matike baregwaga ko baba barayaguriwe mu buryo butemewe n'amategeko kuko ntibari batumiwe ku rutonde cyangwa se ntibari ku rutonde rw'abari bujyane bakanaherekeza ikipe ya APR, ariko noneho bikagaragazwa ko amatike yabo yaguzwe biturutse cyangwa se amafaranga yabo anyuze kuri konte ya APR FC cyangwa se ya Minadef. Uburyo rero ayo mafaranga yari yavuyeho n'uburyo bageze kuri urwo rutonde nibyo bitari bisobanutse, bituma rero batumizwe kugira ngo bagire ibyo basobanura. Rwa rugendo rukomeye rero rwo gukusanya amakuru no kumenya ahari ukuri, kuko bo mu rubanza bireguye ko batigeze baragira uruhare mu kunyereza amafaranga, ndetse buri wese asobanura ko amafaranga yasabwaga kugira ngo abone itike yayatanze, ayageza ko wari ushinzwe kugura amatike, ariko noneho amanyanga akorwa n'uwo nguwo ahubwo wari ushinzwe kugura amatike y'abangaba, aho yafataga amafaranga yabo bamwohereje akayagumana mu ntoki cyangwa se kuri konti ye bitewe n'aho banyujije, ahubwo akajya kuri konti ya Minadef agakuraho amafaranga akishyurira itike abo ngabo bari bagiye kujyana nabo mu gihugu cya Misiri kuri match APR FC yakinnyemo na Pyramide. Iyi match yanarangiye Pyramide itsinze APR, urugendo rwayo rurangirira mu gihugu cya Misiri. Abagabo rero nyuma yo gukurikirana ibi byose baje gusanga ko aya mafaranga yaburi birengero, ariko mu nyandiko ndetse no mu mapuro bigaragara ko harimo amazina yagiye aza cyangwa se agaruka mu baguriwe aya matike. Ibi rero byatumye bahamagazwa barakurikiranwa, birangira bajyanywe mu nkiko. Mu nkiko rero buri wese yagiye asobanura ku giti cye. Urukiko nk'uko ubushize twari babwiye rwemeje ko rugiye kwigira mu muhezo. Ibi ngibi buri wese yagiye yiregura. Abanyamakuru benshi bavuze rumwe kuri iyi mwanzuro w'urukiko kujya kwigira mu muhezo ibyo buri wese yagiye yiregura, basaba ko byashyirwa ku karubanda, ariko siko byagenze kuko rwa rukiko rufite ububasha rwabajyanye gusesengura neza buri wese ibyo yagiye yiregura inyuma mu muhezo. Ibyavuye rero mu myanzuro y'urukiko ubushize byarasubitswe, rwari busomwe ku wa mbere w'icyumweru gishize, ariko birangira rusubitswe hongerwaho icyumweru. Icyumweru cyashize kiragera, bari bamaze byibuza igihe kigera ku byumweru 3 bisagaho gatoya bafunze cyangwa se bari mu maboko atari yabo. Ibi rero byarangiye urubanza rusomwe ahagera mu saa 8 mu kanya yashize, nibwo mu rukiko rwa gisirikare bari barimo basomerwa. Rwa rubanza rwitabiriwe n'abantu benshi cyane, abantu bakubise buzuye, ariko nanone abari bazanywe kwiregura cyangwa se kuburana nabo bari bafite amatsiko, abandi bafite ubwoba bitewe nuko bireguye ndetse n'imyanzuro ishobora kuba yafatwa, kuko buriya bashobora kugufatira
imyanzuro ikomeye ubu mu gihe wowe utatekerezaga ko aribyo biri bube, ukabona gukubise 30 jours kuzibaho utegereje kuburana, umaze n'izindi 30 jours uriho, byari ibibazo bikomeye cyane. So rero urukiko rwaje kwanzura ko aba bagabo bagomba gusohoka bakitahira, ariko bakazajya bitaba urukiko mu gihe iperereza rigikomeje, kuko urubanza rwo ntabwo ruraba ku mugaragaro. Baburanaga ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo igihe cy'iminsi 30. Aba rero bari itsinda rigari cyane rigizwe n'abantu benshi, harimo umubitsi wa APR FC, harimo n'abandi bayobozi benshi cyane. Hari abasigaye muri gereza, bose ntabwo batashye. Abasigaye rero mu maboko y'ubutabera ni abahoze ari abayobozi muri ikipe ya APR, n'abandi benshi cyane nyine, ariko ugereranyije nabo basohoye n'abasigayemo, abasigaye nibo bakeya, kandi abasigaye ni abari bari imbere mu gufata imyanzuro icyo gihe, ndetse bigaragara ko baba baragize uruhare rukomeye mu kuba ayo mafaranga yanyerezwa. Naho abanyamakuru bo nta kindi bari bukorerwe keretse kurekurwa, kuko bagaragaje ndetse baniregura basobanura ko bo amafaranga yaguzwe amatike bari bayatanze, abatigeze basobanukirwa ko amatike yabo yaguzwe, amatike yishyuwe cyangwa se amafaranga yishyuwe avanywe kuri konti ya Minadef, kuko bo bari basabwe ko batanga amafaranga n'amapasiporo yabo, barabitanga byose, bagurirwa amatike, baragenda bajya kureba match ya APR, yewe banagerayo bagaruka banababaye, kuko piramide yari yabakubise umugenda n'umugereka, yabahase kambyita ibitego ndetse n'ibiboko byinshi cyane. Ibi rero n'ubundi byarimo igihombo, kuko bari barebye match barahomba, APR igarukira hafi, intego zayo zo kujya mu matsinda ziba inzozi, bahura n'umunyamisiri abibagize ibyo batekerezaga byose, ibyishimo byabo byose bihindura zero. Nyuma rero nibwo iryo perereza ryabaye, ndetse n'urukiko rwicaye hamwe rwigira hamwe uko byagenze, rusanga abagabo bakwiriye kuburana bataha, cyangwa se kuba iperereza ryakomeza ariko rigakomeza bari mu ngo z'iwabo, batakiri mu maboko atari ayabo, cyangwa se batakiri muri gereza ya gisirikare, dore ko ariho bari bafungiwe. Biganiro wakurikiranwagaho ibigendanye no kurya ku mafaranga ya APR nyuma y'uko azanye abakinnyi benshi cyane bagiye baza muri APR mu buryo budasobanutse, ibintu bitateguwe, ku buryo ubona ko haje umukinnyi akamara ukwezi cyangwa se akaza agahita floppinga, kandi wumva ko amafaranga bamutanzeho yari akayabo k'amafaranga menshi cyane mu madolari. Rero bikavuga ko uyu Biganiro wakoraga nk'umwe mu bagenti cyangwa se ushinzwe guhagararira inyungu z'abakinnyi, ngo yaba yaragiye azana abakinnyi cyangwa se agurira APR abakinnyi mu buryo budaciye mu mucyo, kugira ngo nawe agire udufaranga yiboneraho. Ibi rero nabyo byasenguwe neza, ndetse anabisobanura neza, bigaragara ko nawe akwiriye kuburana ariko ari hanze, kuko ibihamya cyangwa se igihamya koko ko amafaranga yaba yarariwe, nawe yaba yarayariye mu buryo bwemewe n'amategeko. Abakinnyi babaga baguzwe ku masezerano afatika ndetse anagaragara. Biganiro rero we akaba yarakoraga akazi ke nk'ushinzwe isoko ry'igura n'igurisha, kuba yazana umukinnyi udashoboye kuba batanga amafaranga menshi, we yari ari muri business, ni deal yakoraga, bikamuhesha rero kuba yagira ubudahangarwa bitewe n'izo mpamvu. Ubwo ahubwo agakurikiranwa ababa baragize uruhare mu kurokirita abo bakinnyi, mu kwishyura abo bakinnyi, kandi babanje cyangwa se batabanje kureba neza ko bafite karite bakeneye mu ikipe ya APR, bitewe n'umusaruro bakeneye ndetse n'intego yabo bihaye. Bikarangira rero bamwe babaye flop. Ibiganiro niyo mpamvu yari yatumijwe, n'abandi bose baba bacuruzi n'abandi bose bari baregwaga muri uru rubanza batabarizwaga muri abo banyamakuru. Hafi ya bose batashye, hasigara abameze nk'ari abasirikare cyangwa se abari basanzwe, ubwo twavuga nka Penina, Umutoni ndetse na Murungi Penina. Abo bose ba Penina babiri bakaba basigayeyo, ndetse n'undi umwe basigaye bakurikiranwa bafunze badatashye. So andi makuru menshi rero azagenda avugwa hano, nayo turi tayari kuyaba 5/5 mu gihe urubanza rugikomeje, kuko ntabwo ruraburanishwa mu mizi, ahubwo baburanishaga ku ifungwa n'ifungurwa by'agateganyo iminsi 30. Aba rero ntabwo baraburana,
ngo bamenye niba bazasubira muri gereza cyangwa se niba koko bahinduka bere, ariko bakaba bahawe uburenganzira bwo gukurikiranwa bataha iwabo mu ngo zabo. So Ishimwe Rikari rero yagarutse nyuma y'impaka nyinshi zari zabaye kuri SKFM, havuzwe inkuru nyinshi, Kenisi yabyinjiyemo n'abandi banyamakuru benshi cyane bagiye basesengura iby'iyi operasiyo, na ba Rugaju Rigani, Biganiro Anta. Jangwani we akaba yaramaze no gusimbuzwa kera cyane, kuko ubu ngubu umwanya we ufitwe n'uzwi ku kazina ka Gakumba cyangwa se super manager. Ubwo turaba tureba hari bwerekeze nyuma y'iyo nkundura yose yabayeho, n'abandi benshi cyane bari baregwaga muri uru rubanza bakaba bamaze gutaha. Amakuru rero ni menshi ugereranyije n'uko byagenze uyu munsi, ariko abanyarwanda muri rusange bishimiye ko Rugaju Rigani ndetse na bagenzi be basohotse. Ubusesenguzi bwabo bukaba bugiye kongera guturagurika ku maradiyo bakoraho, inkuru nyinshi cyane ku munsi w'ejo, ibiganiro bitwika ku maradiyo bakoraho niba basubiye mu kazi cyangwa se niba bakiri mu kiruhuko n'abamenya bakiri mu miryango yabo. Ariko twitege amakuru menshi cyane, ubusesenguzi bukomeye cyane, ndetse n'ibindi bintu byinshi cyane tutari twarigeze tubasha gusobanukirwa kuri uru rubanza cyangwa se kuri ibi birego baregwaga. So n'andi makuru menshi n'ibindi byose muzakenera kumenya ndetse n'ibindi bizaba, turahabaye ku bwanyu. Mwebwe mwibuke gukora subscribe, ubundi muze gucekinga buri munsi ko nta kintu cyanyu twabahaye cyagezeho. Murakoze.